Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje, muri kumwe nanjye Mame Ebenezer. Karibu dusenge. Dusome Yohana igice cya 3 umurongo wa 16. Haravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wawe w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Amen. Reka muri iki gitondo dushimira Imana iduhaye kubyuka amahoro. Imana yadukunze, ariko kandi turasengesha urukundo rw'Imana. Uru rukundo turarwitwikiriza, uru rukundo Imana yaduhaye ikaduha Yesu, turarufata turwisige. Babandi bafite icyangiro, babandi bibonaho ibintu bijyanye n'ibyangiro no gusubizwa inyuma ariko bijyanye n'icyangiro n'ibindi no kubengwa, byose turabikubitira mu rukundo rwa Yesu. Niba Imana yaradukunze, Yesu nawe akadukunda, nta bafite ububasha bwo kutwanga, ahubwo reka uru rukundo Yesu yadukunze rutwuzure, rutube nk'uko umuntu yisiga amavuta, wisiga urukundo rwa Yesu. Nk'uko umuntu yambara imyambaro, wambare urukundo rwa Yesu. Turugendane, rutubeho mu mwuka, rwuzuremo. Haleluya. Kuko Imana idukunda, nta bandi bafite n'ububasha bwo kutwanga, ntibikunda. Niba Imana yaratwikundiye, wese utwanga nkande, wese bakwanga nkande, banyandekasha nibikunda, bategetswe ahubwo kunkunda, kudukunda, bagukunde mu izina rya Yesu Kristo kubera urukundo rwa Yesu. Ikindi kwitsa ko urukundo rwari rufitwe na Dawidi na Yonatani. Dawidi siko ntawe yarahuriye n'abana bo kwa Sawuli, ariko kuko uru rukundo Imana yari yararusize Dawidi, Yonatani agomba kumukunda akamwinjiza iwabo, agasohoza isezerano rya Dawidi. Uko niko natwe bigomba kumera. Uru rukundo rwabaye muri Dawidi na Yonatani rwatumye amasezerano ya Dawidi asohora. Ageze ibwami akajya abona umugira inama, ageze ibwami akajya abona no umubwira ku bitero bihari. Nuko yari uru rukundo Yonatani yarumubonagaho. Haleluya. Nubwo Sawuli atarubonaga, ariko hari abarubonaga uru rukundo. Ibyo ni urugero naringoye kugira ngo nkumvishe ko uru rukundo Imana yaduhaye ruriho, rugomba kutugaragaraho, rukaduhumuraho. Umuntu yaba akiririya akakubona kumva arakwikundiye, arakwishimiye, amazina yawe bayasoma kumva n'amazina meza arimo igikundiro, harimo ubwiza, ahumura mu urwo rukundo rwa Yesu. Tugiye rero kurusengesha nk'uko Imana yakunze abari mu isi cyane. Reka turabanza tubikore nka proclamation, niturangiza dukomerezeho gusenga. Haleluya. Uravuga amazina yawe: njyewe Mame Ebenezer, kuko Imana yankunze kandi ndi muri iyi si, Imana ikankunda cyane, nicyo cyatumye intangira umwana wayo w'ikinege Yesu Kristo, kugira ngo njyewe wamwizeye ntarimbuka ahubwo mpabwe ubugingo buhoraho. Amen. Nawe urabisubiramo gutyo, mbisubiyemo. Mana, turagushimira iki gitondo duhaye, tugushimiye ubuntu, tugushimira urukundo rwawe rwinshi rutagira umupaka, tugushimira urukundo rwawe rwinshi twarayemo nibwo tubyukiyemo. Urwo rukundo nirwo rutumye twongera kubaho, urwo rukundo nirwo ruduhagaritse. Haleluya. Urwo rukundo turarugushimiye. Wavuze ngo nitubeho tubayeho, twakiriye uyu munsi, twakiriye ubuntu bw'uyu munsi, ibyo wagambiriye, ibyo ushaka kubw'urukundo dukunda aba ari byo biba gusa. Ibyo utasizeho ntibibe, ibyo udashaka ntibibe. Urukundo rwawe Mwami turarushimiye. Mu rukundo rwawe twahawemo Yesu. Yesu nawe wemeye kutwitangira kubw'amaraso yawe. Turayiyuhagije, tuyuhagije imitwe yacu, igihimba, amaguru n'amaboko. Amaraso Yesu turayiyuhagije, akureho imyanda yose, hadusibaho buri cyaha cyose cyatugaragaragaho. Mu mbabazi zawe Mwami tubabarirwe, tubabarire Yesu, tubabarire buri cyaha cyose, ijoro ryose, ikintu cyose cyari kituriho cy'umugayo, aho tudakiranutse hose amaraso ya Yesu natwoze, yoze mu mwuka wacu, yoze amazina yacu, tuyinitse mu maraso yawe Yesu, yozwe atunganywe, tugirire imbabazi kubw'iki gitondo, kubw'uyu munsi, tubone kubabarirwa, tubonere imbabazi imbere yawe Mwami. Haleluya.
cyaha cyose cyari kimbaruyeho, icyaha cyose cyari kibaruye kuri bene data, gihanagure, kitubabarire mwami. Mu rukundo rwawe biracyashoboka, mu rukundo rwawe imbabazi zirimo, mu rukundo dukunda turemerwa, utwemere mukiza mwiza, utwemere nubwo turi babi, amaraso Yesu natweze ubwo bubi bwose, icyasha cyose byabaye nijoro, ibyatambutse, ibyaducumuje, ibyo twarose, ibyo twatekereje, aho hose hakabyaramo ibyaha, tubabarire. Haleluya, haleluya. Nakira imbabazi zawe, amaraso yawe Yesu adukureho ingaruka z'icyaha. Buri cyaha cyose twihamye gihanagurwe, buri cyaha cyose cyari kituriho gihanagurwe, umuvumo wose ujyana buri cyaha, ibihano byose bijyana na buri byaha bihanagurwe. Ahubwo ikimenyetso cy'amaraso yawe Yesu tukishyizeho, tugishyize ku gahanga kacu, tugishyize ku mwuka wacu, tugishyize ku mazina yacu, birindwe mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Imitima yacu irindwe, ubuzima bwacu burindwe, imibiri yacu irindwe. Ndagushimiye mwami, ndagushimiye mukiza, ndagushimiye nyiricyubahiro, ndagushimiye uhimbazwe. Twakiriye imbabazi zawe, twakiriye ubuntu bwo kubabarirwa none n'iteka ryose. Haleluya, haleluya. Mana turasenze, ijambo ryawe ryatubwiye ngo kuko wakunze abari mu isi, muri abo mu isi nanjye ndimo, natwe turimo, turisenge iki gitondo. Urukundo rwawe turarwakiriye, turarwiyuhagije mu izina rya Yesu. Ko umuntu afata amazi n'isabune akiyuhagira, twiyuhagiye mu rukundo rwawe. Urukundo rwawe rurakesha, urukundo rwawe rugira neza, urukundo rwawe rurimo imbabazi, urukundo rwawe rurimo amahoro, urukundo rwawe rurimo gikundiro. Turarwiyuhagije mwami, ikintu cyose kigenda mu rukundo rwawe kitugaragareho, kitubeho, twikuyeho dukoresheje urukundo rwawe, twikuyeho icyangiro kiveho, ahubwo urukundo rwawe rutwuzure. Turarwisize nk'uko umuntu yisiga amavuta, twisize urukundo rwawe. Haleluya. Nk'uko umuntu yitera parufe, twiteye urukundo rwawe, rugende ruduhumura, rugende rutugaragaraho. Amazina yacu tuyinitse mu rukundo rwawe akundwe, aho yari yashyizweho icyangiro n'ibibi n'imivumbyo byose nibiveho, bihanagurwe mu rukundo rwawe, rubirindure buri kintu cyose cyari cyarashyizwe ku mazina yacu, mu ngingo zacu, ku mibiri yacu. Mwami Yesu, abagendaga banukaho ivu n'icyangiro n'ibindi byose bibi, byo byose nibiveho mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Nakira igikundiro cyawe mwami, reka igikundiro cyawe kitwuzure, igikundiro cyawe kitubeho, kibe ku isura yacu mu izina rya Yesu. Tubonye, atuboneho urukundo rwawe, atubonemo amahoro yawe, atubone ibigenda mu rukundo rwawe. Haleluya. Batwanze, urukundo rwawe mwami rutume bagaruka, b'umumaro, b'umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Badutaye, babandi barimo ibisubizo byacu n'imigisha, kubw'urukundo dusize, kubw'urukundo twiteye, kubw'urukundo rwawe twinitsemo ingingo zacu, amazina yacu n'umwuka wacu mwami, tuwinitse mu rukundo rwawe. Bitume twibukwa, abatwibagiwe batwibuke, bari badufitiye ibyacu. Urukundo rwawe rugende rukomanga kuri buri muryango, aho twadepoje amadosiye. Urukundo rwawe rukomange iki gikundiro, kiduhesha ibyo twari dukeneye, kuko cyaduhesheje Yesu, akadukuraho ibyaha, akadukuraho kurimbuka. Abari kuri urukundo rwawe rutugirira neza mwami, twakirije urukundo, turarwakiriye. Umuntu yisiga puderi, niko twisize urukundo mu izina rya Yesu Kristo. Uru rukundo rwawe Yesu rujye mu ngingo zacu, magufa no mu isokoro, kubera ko uru rukundo rurenga imipaka. Aho tuzagera hose ku isi, urukundo rwawe rutugendeho, turabagirane mu izina rya Yesu. Watanze umwana wawe w'ikinege, nta rukundo rutagira impano. Warakoze Mana, turagushima Yesu. Nawe turagushimira ko wadukunze, kuko wadukunze. Bantu badukunde, abatwangaga babizinuke, babivemo. Ijambo ryawe riravuga ngo abanzi bacu bazaba inshuti zacu. Yesu, abo bose bagomba guhinduka. Urukundo rwawe rubahindure, urukundo rwawe rubahindure, urukundo rwawe rubahindure. Abatwangaga nta mpamvu, urukundo rwawe rubahindure. Abaturwanyaga nta mpamvu, urukundo rwawe rubahindure. Abatwitiranyaga babone ukuri biciye mu rukundo rwawe. Haleluya. Abatashyigikiraga ibyo dukora, babishyigikire kubera ko urukundo rwawe rwatwuzuye. Kristo Yesu, ndagushimira. Nawe waradukunze, uduha umwuka wera ku buntu. Turagushimiye mwami. Haleluya. Urukundo rwawe rwaduhesheje ubugingo buhoraho. Reka mwami, urukundo rwawe ruduheshe ibyo dukeneye, rusubize ruhaze kwifuza kwacu. Urukundo rwawe rudufungurira inzira, urukundo rwawe ruzibura ibyari byarafunzwe, amayira yari yarasibye, amayira yo mu bantu, amayira yo mu bigega, amayira yo mu nshuti, amayira yo mu butunzi, amayira yo kubengukwa, amayira yo kubaka ingo. Buri
inzira zose zacu zari zarafunzwe, amayira yo urubyaro, buri inzira zacu zose zari zifunze zifungurwe n'urukundo rwawe. None aha tugisenga Mwami, aka kanya tukiri ku mavi, ubu tukiri ku mavi mu izina rya Yesu Kristo. Igitondo tugifatanyije n'urukundo rwawe, buri saha tuminjagiye mu rukundo rwawe. Ibyo dukora natwe tubikorere mu rukundo, natwe twisengeye urukundo, dukunda abandi, tugirire neza abandi mu rukundo, twuzuze mu rukundo rwa rundi Yesu ashima, rwa rundi Data ushima uri mu ijuru ryera ukanezerwa. Uru rukundo turarwatuye. Haleluya, haleluya. Turugendane, rutwuzure, rwuzure muri twe, rukorere muri twe mu izina rya Yesu Kristo. Urukundo rutuvure, ruvure ibikomere, urukundo rwawe Mwami rutume dufasha abandi mu kuri no mu mwuka. Turagushimiye Mana, urakoze kubw'uyu munsi. Uwiteka, turagushimiye kubw'ubuntu bw'urukundo, urukore naho tutavuze, mwukora tunihira iminiho kubw'urukundo. Igikundiro kitwuzure, igikundiro tugifatanije n'isura yacu, n'ururimi rwacu, n'ijwi ryacu, n'imihogo yacu, n'iminwa yacu. Igikundiro cyawe Mwami tugifatanije n'amatwi yacu, twumve kandi twumvire. Haleluya. Tuzirikane urukundo watugiriye, natwe turuhereza abandi. Igikundiro cyawe Yesu, urukundo dufatanije n'amaso yanjye ndebere mu rukundo, n'abambonye kandi bambonere mu rukundo. Nkundike mu izina rya Yesu aho ntari nkunditse, mu izina rya Yesu. Bihindure wowe unyuranye, ibihu binyuranye mu izina rya Yesu Kristo. Urangize ibihe by'icyangiro mu bantu, urangize igihe cyo guterwa kubera kutagira urukundo. Iyi nyenyeri yake, inyenyeri yake, iyi nyenyeri yake. Imiryango yari yarafunzwe kubera nta gikundiro, iyo miryango nifunzwe kuko waduhaye igikundiro. Wa gikundiro turakwakiriye, utwuzure mu izina rya Yesu Kristo. Aho ugomba kujya hose ujye, aho ugomba kutugeza hose uhatugeze, uhereye ubu nonaha kuri iyi saha no kuri uyu munota. Asante Yesu Kristo. Amen, amen. Imana ibahire, mwakira igikundiro Imana yaduhaye kidukorere mu isi bifatika no mu isi y'umwuka. Kristo yaradukunze, aratwiha, aduha n'umwuka wera. Twakira ibyo Yesu yadufatiye biciye mu rukundo, kandi bitugereho byuzuye. Natwe kandi dukunda abandi. Uyu munsi ugira umuntu ubwira ngo ndagukunda, kandi umubwire bivuye mu mutima. Abo wari wataye ukabanga, ubagarure, ubakunde uko nawe Yesu yaragukunze, nanjye Yesu yarankunze. Shalom, mwakira igikundiro cy'Imana.